Thank you.
Deka tuzanje tugaru mwanya kuki tuta.
yanga kandi ibyo mwuka yanga nibyo mubiri akunda icyo kinyuranyo nicyo kiri muri twebwe aho rero haragusaba guhagarara ushinga
Shaka, ni ne? Umuhanuzi.
manuku emichiki pendi. Mazita vita manuigota. Ndakjeme dati. Shia mufi mehima. Zaburi ya mirongo 5 nime. Icyo Dawidi agiye kuvuga. Kuko yari afite umutima Imana yishimira. Dawidi ntawe yari afite umutima udatsindwa mu neza. Ahubwo Dawidi yari afite umutima wihana. Abantu benshi bafite imitima itsindwa ariko itagira kwihana. Nta muntu n'umwe udafite umutima utatsi. Nta muntu n'umwe ufite umutima uhagaze utatsindwa. Imitima yacu tubasha gutsindwa. Gamba ukomeye turwana na n'umunyantege nke gutemera ibyavugwa n'Imana. Uyu mubiri wacu ni umunyantege. Dawidi rero uri kamere aratsinzwe ariko mu mwuka ntabwo Dawidi aratsinzwe. Yaragendaga asembere y'Imana. Umva icyo Dawidi yavuze Zaburi ya 50 nimwe uhere ku murongo wa gatatu uhere ku murongo wa gatatu usome wumve icyo Dawidi yavuze amaze gutsinzwe. Zaburi ya 50 nimwe uhere ku murongo wa gatatu ngo mana umbabarire kubw'imbabazi zawe kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye unyeze umuri n'ibyaha byanjye kuko nzi ibicumuro byanjye ibyaha byanjye ndi imbere yanjye iteka ni wowe ubwawe nacumiyeho nakoze cyangwa n'amaso yawe byabereye cyo kugira ngo uboneke gukiranuka n'uvuga kandi uboneke kuboneye n'uca urubanza dore nawe bamwe gukiranirwa ubyaha ni mu mama yambyaye ibisabo tugezeho dore umva mwumve mana ntabwo ari ukugusanya mwene data asoma ahubwo ni ukugutera n'inkunga mana umbabarire ku mbabazi zawe kuko imbabazi zawe nyinshi zibanganye ibicumuro byawe unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye unyeze unkureho ibyaha byanjye nk'uko nzi ibicumuro byanjye ibyaha byanjye biri imbere yawe
Ararerwa igihe cyo guhitamo ahitamo nabi ahitamo nk'uko kamere y'abantu iteye ntushaka ukuri ko mu mutima n'umutima hataboneka uzahamenyesha ubwenge unyejeshe zobu ndera akeneye kwezwa Dawidi arashaka guhindurwa no kwezwa unyejeshe zobu ndera uyihagire mbere umweru ndetse ububora uyumvishe umunezero n'ibyishimo kugira ngo amagufa yazimye amaso yawe ujyahagana usibanganye mu kiraro bwanjye ibyo nakiraro mbinyezeho ibyaha byanjye bindi kuganjaho mana munene mu mutima wera usubize mu mutima ukomeye ntundekure mu maso ntungure mu mwuka wawe wera usubize mu kunezerwa n'agakiza kawe Dawidi yari azi ko reka bakwiye umuntu wigeze gukristo ubuzima ufite ubukristo ubuzima iyo atari umuntu utabimenya nta muntu wambwira ngo yambaye inkweto imyaka 20 imyaka 5 imyaka 10 ngo yagiye n'ibirenge ngo yamenya ko yambaye utabona uwo muntu yabishoboye wabimenya umuntu wabonye amahoro ya kristo mu mutima we iyo atandukanye nabyo uryamye ku mbaba ahita abyumva ko byacitse nicyo Dawidi ari kwerekana hano ibyamuvuyemo yari ari kubimenya usubize mu mutima ntunde kure mu maso yari azi agaciro ko kuba mu maso y'imana yari azi agaciro ka mwuka wera usubize ukomereshe ku mwuka wera dukeneye kuyoborwa n'umwuka w'imana kuko ubukristo dufite tubutunze mu nzara zoroshye zibasha kumeneka igihe zishakiye Gracias.
byose no gusa no gusa ni ngo kwibuka inyuma ibyo umuntu akora byose kimwisi inyuma abakungu bimwe barashira akaza bakuyindi ariko isi hora wite zuba na byo rirarasa rikarenga ikihutira gusubira aho Yeah.